Bavandimwe ndabasuhuza cyane nzanye na Kizito Mihigo ukomeza kubabwira ngo urugamba rwo kwibohora ntirurwanwa n'imbunda gusa. Tururwane mu myumvire, tururwane mu mibereho. Icyo nicyo kiganiro tugiye kugira muri uyu mugoroba, no kurwana urugamba mu mibereho. Yego turi guharanira gukora revolution, impinduramitegekere, dore turi mu rugendo tugeze ku nimero 65 dukomeza kureba uko twahindura imyumvire yadufasha kugera ku bikorwa bizana impinduramitegekere. Reka ntangire rero mbasuhuza abavandimwe mwebwe rwose mwemeye kwitabira iki kiganiro. Ndabona muhari mutari bakeya, mwaje muri iki kiganiro. Ndagusuhuza Providence, ndagusuhuza Kizito Mihigo. Hari uwitwa Kizito Mihigo hariya Kizito Mihigo rwose ngo yagarutse, ndabona yatuganirije cyane uwitwa Kizito Mihigo, izina ryiza wafashe. Ndagusuhuza Ndungutse na Samson, Beata na Burundiano rwose waragarutse, nakubonye. Charlotte, Steven na Eric, yego ndabasuhuza. Karinu na GMR Oceani ndagusuhuza. Josh Pro ndagusuhuza. Mufasha Claudia Ngofero, mukomere rwose ndabasuhuje. Jowe neza ndagusuhuza. Africa nawe ndagusuhuza. Padiri Kadahumeka hari undi ngo witwa Padiri Kadahumeka. Komera Padiri Kadahumeka, we sinzi urinde komera cyane. Ndamushimire ndamusuhuza na yego ndabona bari kunsuhuza ba GMR, muransuhuza rwose. N'abasara Mutoni, Just Safe urahari rwose, urahari. Ndabona uri gusuhuza na Sara, banza mukunda nawe. Just Safe na Sara murasura, ndikubona muri kuganira hariya. Na Marie Claire Mukamugema, inshuti yanjye, komera. Nabona ko wabukereye, nabibonye. Na James namubonye. Ndabona bameze neza. Ba Tugeva bose barahari. Andrew Gasamaza nakubonye rwose. Yemwe bavande, ndabona mwabyitabiriye. Ndabashimira kuri iki kiganiro cyiza. Coca Naive yose ndayisubiraho, iragatsindwa n'Imana, sinongera kwisubiraho. Nzajya ninywera icyayi mu mbeho, nacyo kimera neza. Ya Coca reka Naive yose banza ntazayigarukaho none. Nuko nsabira ikiganiro cy'umugoroba, insanganyamatsiko yacyo mwayibonye. Ariko mbere ko dutangira iki kiganiro, ndabanza kubagezaho ubushize nabasabye rwose ko mwanshyikira mukantera inkunga, ndabisobanura. Bamwe bahise babyumva ku kanya, bagera nko kuri 25 bahita bakora igikorwa. N'ubu nizeye ko munyumva rwose mukanshyigikira. Ariko mwambajije ibibazo, hagati aho hari abanyandikiye baranantelefona, barambwira bati twe turi kubikora bikatunanira, ni gute twaba ba members ba isi n'ijuru? Kubera ko nanjye hari ibyo ntarasobanukirwa, nabyizemo hagati aho ngaho. Kugira ngo ube umumembers ubashe gukanda kuri rejoindre ku bavuga igifaransa, ku bihugu byo muri Nord ruguririya muzasanga harimo urwo rurimi sinzi kuruvuga rwose. Muri Suède, muri Norvège, muri Danemark bazakubitaho rwa rurimi rwanyu, ariko bingana na rejoindre. Naho mu gifaransa, mu cyongereza bazashyiraho join. Mucunge neza, barashyiraho izindi ndimi. Ariko kugira ngo bikunde, nuko rwose ugomba kuba no kujya kuri video iyo ariyo yose y'isi n'ijuru, ukareba ko wakanze kuri s'abonner cyangwa subscribe. Iyo utarabone, ya buto yindi ya rejoindre ntabwo izaho. Mbere na mbere ugomba kubanza kuba abone, ugakandaho. Noneho wamara gukanda kuri abone, ya buto yindi ikwemera kuba member urayibona, nyuma yaho iraza. Iyo buto rero yikanzeho ubona za kategori enye. Hari abambwe ngo tuzongere, tuzabikora kuko numvise igitekerezo ari cyiza. Ariko kugeza ubu hari kategori enye. Iya mbere y'umurwanashyaka, uba wiyemeje gutanga $399 buri kwezi kugira ngo ushyigikire isi n'ijuru na gahunda zayo na bya bindi bindi nababwiye byerekeye umutekano n'ibi bikorwa byerekeye impinduramitegekere. Kategori ya kabiri mwarayibonye na $999. Kategori ya gatatu ni $49.99. Kategori ya kane y'abitwa bagira neza ni $99.99. Kategori ya kabiri mwarayumvi. Iya mbere ni umurwanashyaka, iya kabiri ayo y'ikenda ni isi n'ijuru, uw'isi n'ijuru. Iya gatatu ni Kagoma ni y'abarideri babiyemeje gutanga hafi $50 buri kwezi. Hanyuma bagira neza, nabonye hari uwahise abikora mugira neza, $99 buri kwezi. Ikintu nagira ngo nongeyeho gikomeye, hari abambaje hagati ngo si ibi bintu umuntu ashobora kubikora amezi 3 cyangwa 6 akarekeraho. Rwose cyane
numara kwinjira muraza kubona ko ushobora kubiviramo igihe ushakiye. Ndabona all together aje abaye mu Rwanda Shyaka Gold, komera all together dorahisa bikora birakunda. Ibi ngiye ubyinjiramo nkuko all together byinjiyemo nonaha ukabiviramo igihe ushakiye. Wumvise isi n'ijuru itakigushishikaje, wumvise Padiri Thomas asigaye kubwira ibintu bidasobanutse kumva udashaka kumushyigikira, no gukanda ukiviramo. Ushatse wabikora ukwezi kumwe ukiviramo, ushatse wabikora 2 cyangwa 3 ukiviramo, nta gahato karimo, ujyamo igihe ushakiye ukaviramo igihe ushakiye. Bavandimwe mu bimenye icyakora iyo nkunga yanyu ndayikeneye cyane. Urakoze all together, ndabona bitangiye neza uyu munsi. Ngeneye gushyigikirwa n'abantu batari bakeya rwose kugira ngo 3 4 azagira igihe abzari ikintu cyadufasha gukora n'ibindi bikorwa byinshi byerekeye gukomeza iyi chaîne ya YouTube, ikomeza kuduha amakuru. Benshi bamaze kuvuga ko hari icyo yaba bamurikiraho cyaba bafashaho, ariko cyane rega ibi n'amakuru dutanga buretse n'ibikorwa muzabibona mu minsi iri imbere. Ibikorwa muzabibona, ibikorwa byo kwibohora. Erega turacyaganira gusa kugira ngo tujye mu mpindura myumvire, mu mitekerereze, ariko n'ibikorwa nyabikorwa ko muzabibonera. Hari abantu nabonye bakoze YouTube baravuga ngo Padiri Thomas ngo perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ngo amaze gutanga ko ritangazo ngo ritangiza intambara, ngo rimuze murebe uko bigenze, ngo abantu bose bumiwe. Abantu bari gukoresha izina ryanjye barigikoreshereza uko bashaka. Just Safe umugira neza namubonye, Just Safe umugira neza, Jambere nakubonye, Jambere komera Just Safe. Ngo izina bari kurikoresha, simbabuza kurikoresha, ni izina riri hanze. Ariko bakajya bakabiza ngo twatangije intambara, kandi ubwo bagiye bashyiraho itangazo rya Nadine, ariko bavuze ngo natangije intambara. Oya, nta ntambara natangije rwose. Mujye mubisoma mwitonze. Impamvu mbigarutseho nuko ejo hari umuvandimwe wampamagaye, umuvandimwe w'Ipari rwose w'inshuti yanjye, arambwira ati Padiri kuki ukoresheje amashusho ya bene wacu utambwiye? Ese amashusho yakoresheje ngo genda urebe ngo hari video ngo uri kuvuga ngo Paul Kagame yapfuye ngo bagiye kumushyingura, ngo harimo amashusho ya bene wacu, ngo kuki bakoresha tutubashije? Ntabwo ntigesa ibyo nabikora koko? Ngo none ko ari wowe uri kuvuga muri iyo video, ngo ko ari wowe uri kuvuga? Nderega amajwi barayafata bakayakoresha n'ahandi. Ugenda urebe ama YouTube yo mu Rwanda uko abigenza, abigita uko ashaka, agashyiramo ijwi ryanjye, nta kibazo. Umva rero abanyarwandakazi ntitubyitiranye. Ibyavugiwe kuri Isi n'Ijuru TV ibyo nibyo biba bindeba, ariko ibyagiye ku yandi masheni niyo bashyiramo ijwi ryanjye, niyo bashyiramo amafoto yanjye, mu byitondere. Ni kimwe n'ababandi nyine bashyiramo amafoto ngo twarafashwe, twarafunzwe, twagejejwe i Kigali. Ni uburenganzira bwabo bwo kubikora, ntawe tuzarega muri bo, ariko mwebwe abanyarwandakazi mukurikirana amakuru mu byitondere. Reka nongere nshimire Just Safe umaze gukanda kuri member, ariko akaza ari umugira neza. Nkande no kuri all together utangiye ari mu Rwanda Shyaka Gold ni urwego rwa mbere. Abangaba rero baramfashije, n'abantu b'abagabo. Mube bavandimwe mwese ndabategereje ko mudushyigikira. Reka tube tugiye mu kiganiro rero, kandi muri kuri gushyigikira mu gusoza mukumva ko nta gahato kabariho. Urabikora nta gahato, ntabwo mbiguhatira. Ubikore rimwe, ubikore kabiri, ubikore kenshi, utinde umara umwaka wose ushyigikira, ni uburenganzira bwawe. Igihe ushatse kwiviramo wigendere, nta kibazo. Ntabwo nzababara, nzagusabira, nzakugira agasengesho, nta kibazo. Icyakora ingufu ni za twese, nyine urugamba ni urwa twese. Mumenye abanyarwandakazi, ushize nahoze mbabwira ngo ngewe nashese agatwe kanjye ntimwamenye icyo bivuga. Ejo bundi mwabonye byatangiye kuvugwa n'induru ngo tuzamuzana i Kigali, tuzagira gutengira ngo mwese muzi icyo ibyo ngibyo bisobanura. Bamwe niba bashese umutwe, abandi niba bashyigikira kugira ngo utawushetera ubusa ntimugire n'icyo mugeraho, ariko ibikorwa biri inyuma. Ibikorwa biri inyuma. Kubera iki? Buriya butegetsi burarambiranye, burambiye abanyarwanda. Buriya butegetsi ese ni ubutegetsi nyabutegetsi? Ni nacyo kiganiro cy'uyu munsi. Insanganyamatsiko iravuga ngo Paul Kagame adusigiye leta y'ibyihebe. Leta y'ibyihebe. Paul Kagame we yitabye Imana, byararangiye. Niba ataritabye Imana nibamuzane tumubone. Nigeze gukurikirana ikiganiro cyiza kuri YouTube channel yitwa ngo Gisovu Kibuye. Noneho Gisovu Kibuye uyu munsi yakoze ikiganiro, nahoze numva avuga yikomye abantu bavugira leta. Haravuga ati umuturage uwo ari we wese afite uburenganzira bwo kubaza ngo umutegetsi runaka ari hehe, ari gukora iki, cyane cyane ari perezida wa Repubulika. Umuturage wese afite ubwo burenganzira, ariko umuturage wese ntafite uburenganzira bwo kuvugira perezida wa Repubulika cyangwa inzego za leta, kuko zifite inshingano yo kwivugira. Uravuga ibya perezida wa Repubulika ubizi uti? Bari kumubaza batumaze amezi 7 utari ku kazi, warapfuye ntiwapfuye? Rekana. Baremeza ko bafite amakuru ko perezida yapfuye. Wowe urajya kubivuga, uri muganga, wowe uri umuvugizi wa perezida wa Repubulika, we ninde wo guhaye akazi? Ninde wo guhaye akazi? Ko perezida wa Repubulika afite inshingano zo gusobanurira abaturage uko abayeho, none akaba atari kubikora, akaba yaravuye ku kazi. Wowe urajya kumuvugira, yagutumye, yakohereje, niko kazi ushinzwe, uravuga nkande.
noneho rero nasetse cyane ndatembagara kuko Gisovu kibe yamubwiraga ati funga umudomo nta wabwigutumye ibyo ngibyo, reka perezida wa repubulika yivugire, arabihemberwa, ni inshingano ze, ntari kuzikora. Afite inzego za guverinoma zivuga, afite minisiteri ishinzwe itangazamakuru, afite abavugizi, bareke bamuvugire, barabihemberwa. Wowe uteye uturutse, wakoze Gisovu ku Kibuye rwose, nakurikiranye ikiganiro cyawe nanezerewe. Ahubwo niba utarakanda kwa Gisovu Kibuye, genda nyabune ukande kwa Gisovu Kibuye wumve nawe amakuru ajya atanga. Hari igihe nsetsa cyane, ariko mba numva ari umuntu wakoze recherche, mba numva ari umuntu washakishije rwose Gisovu Kibuye. Iriya sheni ye nayo muyimenye, nayo itera imbere, ariko cyane cyane mwumve ibyo bari kuvuga. Hari igihe agira utuganiro twiza rwose, twiza twakozweho recherche n'umushakashatsi cyane. Gisovu Kibuye ndamwemera cyane, murakoze cyane. None ngo Kagame rero, Paul Kagame adusigiye leta y'ibyihebe. Leta y'ibyihebe bivuga iki? Hari igihe tujya twibeshya ku bantu ukajya muri politiki bari gukora, nta politiki. Politiki bivuga iki? Politiki bivuga abantu bishyira hamwe kugira ngo baharanire inyungu rusange, bateze abantu, bateze site, bateze umujyi, bateze igihugu imbere, abaturage bakirimo babarindira umutekano, babahe ibyangombwa byo kugira ngo abana bige, byo kwivuza, begeranye imisoro, nanone bubaka imihanda, bakore ku buryo umuturage wese agira umutekano. Iyo abo nibo bakora politiki. N'abantu bicaye bagafata ubutegetsi bwa leta n'ibyiza leta itanga, cyane cyane ubushobozi itanga bw'amafaranga avuye mu misoro, none bakajya inyuma bagakindagura abaturage bakabagira nabi. Iyo ntabwo ari politiki baba bari gukora. Ibyo ngibyo nibyo imitwe y'iterabwoba cyangwa y'ibyihebe ikora. Leta yacu rero twarayirungurutse muri iyi minsi, dusanga leta isigaye nyuma ya Paul Kagame, nubwo nawe ariko yayikoreshaga, adusigiye abantu b'ibyihebe. Mureke mureberere ibyemezo bagiye gufata bibatamaza. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ngo inkoko ipfuye amajyarabura. Hari umuntu ejo nabonye waraciye icyo cyitwa leta cyasigaye nyuma ya Kagame ngo kwabuze vuba vuba ari amagira, ngo inkoko irapfuye, inkoko ni Kagame, ngo none amajya hisabora. Babihereye ku cyemezo cyo guhinga no gucuruza urumogi ku mugaragaro. Icyo nicyo gice cya mbere tuganiraho. Igice cya kabiri, kuko iyi insanganyamatsiko yavugaga ngo uhinga urumogi akanarucuruza ku mugaragaro, ni nawe wa wundi ugurisha ibice by'umubiri cyangwa les organes z'abantu bacu twari twaraburiye irengero. Aha rero birakomeye, ni urubanza ngiye kuzamura, urubanza rudasanzwe. Mu ntega amatwi, urubanza rudasanzwe, kandi ngira ngo mumfashe turuburanye aba bantu. Ejo bundi mwiyumviye, hashize iminsi ibiri gusa, muri iki cyumweru ngo inama ya guverinoma ngo yarateranye, ngo yemeza ko bagiye guhinga urumogi bakanarucuruza ku mugaragaro, ngo bakarugurisha mu mahanga, ngo kubera impamvu z'ubuvuzi, ngo no kwinjiza amafaranga. Ibyo mugende ku gihe.com murabisangaho, mujye ku muryango, ku rubuga rwitwa umuryango murabisangaho, mujye kuri BBC gahuza muryango murabisangaho. Icyo nabivugaho niki? Nuko ibyerekeye urumogi ni ikiyobyabwenge. Ikiyobyabwenge kiri kuri liste y'ibiyobyabwenge. Kandi mu Rwanda dufite itegeko, iryo tegeko ntiriravaho. Iryo tegeko ni irihe? Itegeko nimero 68 akarongo 2018. Ndabisubiramo. Itegeko nimero 68 akarongo 2018 ryo ku itariki ya 30 z'ukwa 8 2018, mu ngingo zaryo cyane cyane iya 263 kugera kuri 265 barasobanura ibyo biyobyabwenge. Ikoreshwa icyo cyaha nako, ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge n'urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo n'ibindi bibujijwe. Nuko nguko bavuga icyo cyaha ni ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge n'urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo n'ibindi bibujijwe. Arabivuga. Noneho mu ngingo ya 63 rero iriya ya mbere bakavuga ngo iki? Iri tegeko nivuga biriya. Iri tegeko rivuga ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge n'urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo n'ibindi bibujijwe. Niko iryo tegeko ryitwa. Noneho mu ngingo ya 263 bakavuga ngo ufatanywe, urya, unywa, uwitera, uhumeka mu buryo bwari bwo bwose ibiyobyabwenge n'urusobe rw'imiti ikoreshwa, ahanishwa igihano cy'igifungo kuva ku mwaka umwe kugera kuri 2 n'ihazabu y'ibihumbi 200 by'u Rwanda kugera kuri 500. Nabyumvise. Ufatanywe, urya, unywa, uwitera, uhumeka mu buryo bwari bwo bwose ibiyobyabwenge n'urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo, ahanishwa kirajyana. Ariko bagakomeza mu yindi ngingo, uhinga, bya bindi nyine bigiye kuza, uhinga,
ukora, utunda, uhindura, ubika, uhundi, ugurisha ibiyobyabwenge ahanishwa. Mve, aha niho ho rero igifungo cya burundu n'ihazabu iva kuri miliyoni 20 kugera kuri 30. Naho ukoze icyo cyaha akagikora mu buryo mpuzamahanga, no kuvuga cyambukiranya imipaka, ahanisha igihano cya burundu, ahanishwa igihano cya burundu n'ihazabu y'amafaranga angana na miliyoni 50 z'amanyarwanda. Ikintu mugomba kumva hano, ikintu tugomba kumva nuko iyi miti bavuga na biriya biyobyabwenge ishyirwa ku rutonde n'iteka rya minisitiri w'ubuzima. Kugeza ubu rero urumogi yarushizemo, cyangwa cannabis yayishyizemo ko iri muri biriya biyobyabwenge bivugwa. Niba rero inama ya guverinoma yarateranye muri iki cyumweru, uretse ko nta nama ikibaho, nabyo gisobuka kibahoza bitwibutsa, uretse ko nta nama iriho, ni ka gatsiko k'iterabwoba k'abanyateroriste kabikora kakabyitirira guverinoma. Guverinoma iri yese ko nta perezida ukibaho, guverinoma iri ntayo, ni kara gatsiko kari kwikorera ibintu. Niba rero niba nako inama ya guverinoma yarabaye, bagombye kuba barakuyeho ririya teka rya minisitiri kugira ngo urumogi rube rutakiri icyaha, cyangwa se ibiyobyabwenge bibe bitakiri icyaha mu Rwanda, cyangwa se nibura kuri iyo liste bagakuraho urumogi. Ibyo rero bifite ingaruka zikomeye cyane. Niba bagiye kubikora kuriya badakurikije amategeko, itegeko rikagumaho, urumogi rugakomeza rukaba icyaha, noneho leta akaba ari igiye gukora icyaha ku mugaragaro ku buryo bweruye, none se abandi barahanirwa iki? Babana bacu bafungiye kwiwawa ngo banyoye urumogi barahanwa kubera iki ko na leta ahubwo ari y'abanyarumogi gusa? Ahubwo murebe niba kari agatsiko nyine k'abatumuzi b'urumogi, ndabona ariko tugiye kubita ni leta y'abanywa rumogi. Leta y'abanywa rumogi irashaka guhindura igihugu cyacu igihugu cy'abanyarumogi, abanywa rumogi. Ariko ubundi ntimwibeshye niba babivuze urumogi rureze buriya bari basanzwe babikora, ahubwo kubera ko Kagame atakiriho noneho bagiye kubilegaliza, bagiye kubishyira ku mugaragaro ko bo bashobora kwicururiza urumogi nta kibazo. Murabizi ko ibiyobyabwenge bigira amafaranga menshi, kandi bari kari agatsiko kacu gashaka ifaranga no mu musarani karikurikiranayo kakarikurayo. Kari agatsiko kacu kikundira amafaranga. Ubu rero hari ibintu bibiri kashoyemo, kahagurutse kashoyemo mu gihe kakibeshya ko umurambo wa Kagame ari perezida. Icya mbere rero ibiyobyabwenge, uru rumogi ubu byasobanutse, babivuze ku mugaragaro, nta banga rikibirimo, biyemeje guhinga no gucuruza urumogi. Ubundi bari basanzwe baruhinga muri Kongo nuko mutabizi. Muri Kongo bari kubirukana. Ejo bundi mwumvise ko bagurishije Nyungwe barayigurishije. Nyungwe mutegereze amezi angahe gusa muzasanga ari urumogi gusa. Biriya biti byose barabitema bahingemo urumogi. Mureke murareba. Rw'agatsiko. Barakomeza babigira icyaha ku baturage, bo babikore ku gahato. Ibyo rero nibyo bitasobanutse, nibyo byerekana ko ari abateroriste. Barakomeza urumogi barugira icyaha, kurunywa, kurukoresha, kuruhundi, kuruhinga, nibarangiza bo babikore. Ibyo bintu byitwa ngo iki? Musobanure namwe. Mutegereze iriya Nyungwe bagurishije abanyamahanga, ibintu byose ariko bigurisha, amahoteli baragurishije, ibintu byose baragurishije, bageze ku mashyamba, ikivu baragurishije, n'imigezi baragurisha. Muzasanga igihugu cyose barakigurishije, nibyo bibereyemo. Ariko kubyerekeye urumogi ho Nyungwe murajya munyuramo harya mwabonaga ibiti murajya musanga ari urumogi gusa. Guverinoma y'abanywa rumogi ngiyo, leta agatsiko k'abanywa rumogi nivyo gakora nta kindi. Abantu ku mugaragaro ibintu biracyari icyaha mu gihugu, none bo bagiye kubikora. Ngo hari ibindi bihugu ngo bimwe na bimwe ngo bibikora, ibyo birabareba. Bafite amategeko yabo bagenga, bafite uko bisobanurira abaturage, bafite uko babyemerera n'abaturage. Niba ari igihingwa cyemene bareka abaturage bose bahinga urumogi, bajye barugurisha nk'uko bagurisha ikawa, barugurisha none ko ndacyabaye igihingwa ngengabukungu, nibareke abanyarwanda bose bahinga urumogi, bajye barucuruza, barugurishe uko bashaka. Niba ari cyo gihingwa ngengabukungu ugara amafaranga bashaka, bareke kurwiharira ngo bo barucuruze nka leta, bakoresha ingufu za leta, maze abari bo bagira bajya kurucuruza kugira ngo biyungukire bashyire mu mifuka yabo. Leta y'abanywa rumogi. Ariko leta y'abanywa rumogi ntabwo ari ibyo gusa ikora. Ahangaha niho hari n'ikibazo gikomeye cyane. Iby'urumogi ni ikimenyetso kimwe, bafite ibindi bintu bibujijwe n'amategeko bakora, kandi nifuje guhagararaho muri uyu mugoroba. Iby'urumogi mubyiteho, ntimubisuzugure abanyarwandakazi mu nyumva muri kano kanya, kuvuga ngo leta igiye guhinga urumogi, kiyobyabwenge ku mugaragaro, igicuruze, ikigurishe, mu kandi kanya muraza gusanga urubyiruko rwanyu rwose rwabaye abanywa rumogi. Niho igihugu kigeze nyine gitangiye gusubira inyuma kabisa. Mu kandi kanya urasanga abanyarwanda bose ari abanywa rumogi. Nicyo gihugu bari gushaka, barajya barubahatira kurunywa urumogi. Leta y'abanywa rumogi igira abaturage b'abanywa rumogi. Ubwo niho ngaho bageze, abanyarwanda bageze kure. Ariko ntabwo ari ibyo bacuruza gusa, nagira ngo mbabwire ikindi kintu bacuruza kandi tukitondere, cyo kirakomeye.
tukitondere, cyo kirakomeye. Ntabwo bacuruza urumogi gusa, tumaze iminsi namwe mwagiye mubyumva ati aba bantu hari indi business igira amafaranga ko menshi cyane yo gucuruza rezo organe z'abantu, kubakuramo imitima barayigurisha, kubakuramo impyiko barazigurisha. Iyi leta irimo agatsiko kajya gacuruza rezo organe. Barabivuze dukomeza kwica amatwi, barabivuga dukomeza kwica amatwi, nyamara muzasanga ari byo. Ndabasobanurira impamvu. Mu minsi ishize hadutse umuco kuva inkotanyi zafata ubutegetsi, hadutse umuco uko abantu baburirwa irengero. Abanyarwanda basa n'abimenyereye, bagiye bashyira amapozisiyo ahantu hose, muri za redemi hehe. Hari umuntu wazunganiriza uyu munsi, wazunganiriza uko ababyeyi be n'abavandimwe be banyegereye mu kigo cyitwa redemi, barabura kuri pozisiyo z'abasirikare. Muri za 1994 abantu barabyumvaga bati turacyasana bari mu ntambara. 1995 1996 abantu bakaburirwa irengero, ntuzamenye iyo bikaba birarangiye nyine ntibazagaruke. Ukabona babwira ngo nimuze tugende, ntibazagaruke. Ibyo ngibyo abanyarwanda ku kahinda barakagumanye bakamaranya imyaka 25. Kubona umuntu bise yari yicaye mu bana be ngo ngwino tugende. Ikintu cyitwa leta, ikintu cyitwa ko gishinzwe umutekano, ubwo umugore akabona umugabo agiye atyo, abana akabona asagiye atyo, ntazagaruke. Izo kazi ingana iki? Ni bangahe mu banyarwanda bahuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo? Kubona umubyeyi baraje baramutwaye ngo ni leta imutwaye, ntazagaruke. Leta ikora icyo ni leta yaheye. Ukabona abana b'abasore baraje barabafashe barabajyanye, mwagira amahirwe mukabona babajyanye, mukamenya ko babajyanye, mugategereza ntibazongere kugaruka. Ubundi bagakora umukwabo muri Kigali, abana bitembereraga, abana bari bibereye muri pati bakaba barabatwaye, ntuzamenye iyo bagiye. Abo bana bakajyanwa mu bintu byitwa, ugashakisha ababyeyi bakazenguruka. Ubushize nababwiye ko dufite liste iteye ubwo. Nahereye icyo giye ku bana b'Icyangugu nari nzi, mpera kubo nigishije ba Matuje Aphrodis bande. Ndi kubaza wa wundi ujya utanga utuzi ngo witwa, ntabwo nshaka kumuvuga, atandera umwaka muri uwo mugoroba. Abantu bica abantu batera n'umwaka, abantu bamena amaraso batera n'umwaka. Umwana, umugore bavuye kubyara, afite agahinja aho ngaho, ngo ngwino tugende. Umuntu akagenda ntazagaruke. Umugore agategereza ngo ari ku kiriri, ngo afite umugabo, agategereza akabona baramutwaye ngo nta bategetsi bamutwaye, umuntu ntazagaruke. Matuje Aphrodis ndacyamukubaza Dani. Matuje Aphrodis ugomba kuzambwira aho yagiye, aho yarengeye. Ntabwo ari we gusa ariko dufite liste ndende. Wa musore witwa Zakari uherutse kugenda, n'ubwana bwe bubiri banyuze inyuma barabona bwica, babuta mu Kivu. Ariko leta ziragwira n'ukuri kw'Imana. Mbega inzego z'umutekano, abana barabarigishije gutyo. Si abana, n'abantu n'abakuru n'abakina ababyeyi ngo babajyanye mu bintu byitwa safe house. Izo safe house zinigeze kuzitangaho ikiganiro. Safe house zayo, iyo wumvise ngo safe house wagira ngo ni inzu umuntu aba arimo umutekano. N'ahandi Kizito bamushyize n'ahandi yaguye. Safe house ni mwibagira, ahubwo bajye babyita harya bahita gucyarya babojorera, ntibojorero sinibuka ukuntu bahita. Just safe, uzambwire mwibojorero uko bahita. Ahibera barya bita ababacazi. Leta y'ababacazi, kubojora abantu, kubojora abaturage. Babakabajyana no mu bintu byitwa za safe house. Izo safe house n'ahantu bajya gufungira abantu hateye ku buryo bwinshi. Hari ahazwi hakaba n'ahatazwi. Harya hitwa kwa Gacinya, hari ahandi hatari hake abantu bagiye bazi, wazazenguruka yenda ugasanga umuntu aracyarimo aracyahumeka. Ariko hari ahandi henshi abantu bafungiye hatazwi, bafungiye mu myobo, neza mu myobo, ari abantu bazima, nta cyaha yakoze. Baraje baramuteruye baramujyana bakajya kumufungira mu mwobo. Umusore twakoranye mu ishyaka Ishema mu ntangiriro witwa Ernest wa muri Australia yigeze kutubwira ukuntu yigeze gushyigikira umukandida Twagiramungu agiye kumushakira abantu Ikibungo, baramufata, noneho bamufasha bamufungira ahantu henshi hanyuranye. Yagiye adusetsa atubwira ahantu bagiye bamunyuza, ariko hanyuma yatubwiye n'ahantu babafungiraga mu mwobo, bakagutamo utazi ko harimo n'abandi bantu. Mukamara y'umunsi, mukamara ibiri, noneho mwagira amahirwe inzara yabatsinze, mwajya kubona ukabona bazanye ibiryo barapfunduye, babimennye hejuru. Noneho ukarwana uri gutora ibiryo mu musatsi wa mugenzi wawe cyangwa ubyitora ku myenda. Namwe mu nyumvire, abo bategetsi saba mwari umugi koko wa mugani. Wafata abaturage bawe ukabafata uryo koko mu mwobo mu kuzimu, ukaguma iyo ngiyo uborerayo, bakajya bagura ibiryo babimennye nk'abamenera ingurube. N'ingurube zisigaye zigira ibitereko zirira abana b'abantu, ukabafata uryo. Ariko ubwo simvuze za kami
simvuze za kami handi hari amashambure ameze nk'ikisi umuntu ajyamo akaboreramo ndagushimiye Alisa we Alisa ndagushimiye mu Rwanda Shyaka God ndagushimiye nawe inkunga yawe komere cyane dufite abanyarwanda ibihumbi n'ibihumbi bafungiye ahantu babagaburira rimwe mu cyumweru rimwe mu byumweru bibiri bakabona umubiri ukabarangiriraho bakaboreramo abapfuye bakajugunya cyangwa se bakajya babakuramo babica uko bashatse abo nabagomba gupfa nabo bagendeye ko bagomba gupfa ibyo ntago ari ugukabya nta nubwo ari ugusebanya aba bantu bazafungurwa ryari koko umunsi bura butegetsi bwavuyeho tugafungura amagereza tukagifungura niyo myobo muzumirwa ukuntu abantu bazavamo bameze hari abazavamo mwiruke mugira ngo nabazimu iriya leta ni y'abantu uwo ninde ni wa mupfumu wabo Jaja Sarongo babwira ko bagomba gufata abantu nk'ibikoko nk'ibisimba abantu baba mu mwobo bagaburira babamenyeho ibiryo ku mutwe ibiryo byose nyabake kubibamenaho nyine muranyumvira turababazwa n'abantu bafungiye kure cyane bagifunze batyo batagangaye bamaze imyaka mu ivumbi mu mwanda wabo bafashwe batyo n'abandi bantu iriya leta ifata abantu buryo ziriya safe house zitazwi nicyo zikora gusa uwo makuru yarasohotse abantu basigaye hari abaharokotse bavuga ariko barokotse bo ikibazo cyabo babura ibimenyetso Peter Rupaya nawe ndagushimiye cyane umurwana w'isi n'ijuru Diamond ndagushimiye Peter Rupaya komere cyane abaharokotse bose bahuriza ku kintu kimwe na kizitagiye bitubwira muri cya gitabo cye uko bagufata bagahita bagushyira igitambaro ku maso bakakuzengurutsa ku buryo utamenya naho bagufungiye na Kizito ntiyarazi gusobanura abantu bamufungiye ariko yumva gukunda bazerere byageraho gatuma umutwe akabirwa kongera kubiba umuntu ufata umunyarwanda akagomba kumufunga mu maso uwo muntu ni muzima si umunwara umugi koko arashaka iki uretse ubugeretse bwa nabi Liliane Ben w'isi n'ijoro ndagushimiye cyane Liliane Ben niba umuntu yakoze icyaha nawe ukaba witwa service de sécurité ukaba uri inzego za polisi zigamije gufata abantu bakoze nabi kubera umutekano w'igihugu kucyo ugomba kubafunga amaso ngo batabona aho bagiye wabuze amategeko y'igihugu wabuze uburenganzira bw'umuntu kucyo ugomba kumufunga amaso ngo atamenya aho ugiye kumuhamba no kubera iki abangaba ngo bazi kuyobora igihugu no kubakiyobora kuko abatipe igihugu cyarabananiye burundu bananiye kuyobora abantu babitiranya n'amatungo babitiranya n'ibisimba uretse ko n'ibisimba ntawe ukibifata gutyo so ku perezida wabashiririye ubwongo n'abandi bose bwarashiririye ahubwo mukagira ngo muyobowe n'abantu ndababwiza ukuri urafata abantu ukabafunga uramufungira ikise mu maso niba afite icyaha wamujyanye ukamufungira agomba gufunga by'agateganyo ukamugeza ku mucamanza agahanwa niba yakoze icyaha ntabwo bafata abanyabyaha ubu rero icyateruye iki kiganiro nibyo nabwiraga byo gucuruza rezo organe z'abantu zo gukura abantu mw'imitima n'impsiko bisigaye bigaragara ku buryo bugaragara ahubwo ikibazo nuko bigenda biba ku muntu umwe nawe bakamutera ubwoba bamara kumutera ubwoba ntabivuge ariko muri iyi minsi twarabyitegereje neza reka mbaho urugero umuntu afashwe na polisi ni polisi mwifatiye iramufasha mu kandi kanya buti umuntu arapfuye rwose yashaka kwiruka yashaka kugira gute polisi iramufasha mu kandi kanya bati tumujyanye mu bitaro bya polisi byo ku Kacyiru ntabwo ari ibitaro bindi ni ibitaro bya polisi byo ku Kacyiru ngo bagiye gukora iki tugiye gukora autobusi umuntu baramushwanyaguje barangiza bakadoda barangiza bakamwambika barangiza polisi ikamushyira muri serikeye ikishakira serikeye byarangiza bagahamagara nyiri umuntu bati ngwino ufate igipampara cyawe ariko ntiwemerewe kumwuhagira ntiwemerewe kumwambika ntiwemerewe no kureba mu isanduku uretse mu maso ngo umurebe ntimwabonye ibyo bakoze Kizito ejo bundi ntabwo ari we gusa ni abantu be buriya umubyeyi wa Kizito yarashyinguye iki ntashobora kureba hepfo ngo arebe uko bimeze byarabujijwe umubyeyi yajyanye ikositime ngo yuhagire umwana we namwambike nibura bwa nyuma niko umuco wacu bigena ugomba kuhagira uwawe umurambo wawe ukawambika ukawushyingura ukabona uko utangira icyunamo ukazakirangiza reka da iyo polisi iraguherekeje no mu cyunamo igiye mu rugo ngo ireba baje itera abantu ubwoba hatagira uza kurunguruka akareba uko umuntu ameze icyo gipampara baguhaye uzikiri muri reka mbabwire icyo baba bakoze reka mbabwire abanyarwandakazi baragenda bagafata abantu bakiri bazima bakababaga bakabakuramwo za organe bazajya kugurisha barangiza bakadoda bakabahamagara ngo nimuze mujyane bakabaherekeza mugashyingura ibipampara ngibyo nta n'ikindi kibisobanura niba hari umunyarwanda byabayeho namenye ko yashyinguye igipampara baramukuyemo rezo organe namenye ko umwana bamukuyemo umusore bamukuyemo ibintu byose
bajya kugurisha, bo bazi aho bajya kugurisha, niyo mpamvu bafite ibitaro byabugenewe bya polisi, nta wundi uzi ikibiberamo, bakabaga abantu, bamara kubaga abantu bakabadodadoda, barangiza bakabaha ngo mujye kubashyingura, ariko babahagaze hejuru, babahagaze hejuru. Ndagushimiye JMR, ndagushimiye cyane rwose. Banyarwanda, banyarwandakazi, icyo kibazo muri kucyumva? Mushobora kunsobanurira impamvu umuntu yapfa bakamukorera autopsy, barangiza bakakubuza kujya kumwambika no kumushyingura niba bakoze ibintu bigiye mu buryo? Tuyobowe n'amashitani, banyarwanda, banyarwandakazi, amashitani. Ntabwo nubwo ari Al-Qaeda, amashitani. Kubaga abantu nk'ababaga amatungo. Muzansobanurira icyo kintu mwebwe mukunda iyo leta, munsobanurire ibyo. Barabaga umuntu wanje, bamukuremo inyama, badode, nibarangiza bambuze kumushyingura mureba. Niba umuntu yarakoze icyaha, baratinyira iki kumwereka benewe? Baratinyira iki ko umuntu yagenda agafata umurambo akawukorera ibyo agomba kuwukorera nk'uko umuco biteganya, akamushyingura? Kuki bagomba kumuherekeza bamuhagaze hejuru? Kuki bamwishyuza amafaranga ngo yo gukora iyo autopsy, barangiza ntibamuhe certificate igaragaza icyakozwe, ngo asigarane urupapuro nyarwo? Dufite ikibazo gikomeye cyane, kuyoborwa n'amashitani. Ntabwo akiri abapfumu gusa batuyobora, ni amashitani, nyamashitani. Niyo mpamvu leta igomba kuvaho, ndababwiza ukuri kandi. Hari indi ku isi hari mwigeze mwumva ibintu nk'ibyo ngibyo? Umuntu wawe baramufashe, ni polisi imufashe, ntagaruka kuvuga, iramufashe, iramwiyiciye, yikoreye autopsy, iramwiyambikiye, imushakiye serikeye, iramuherekeje gushyingurwa, nawe ngo ngwino urebe mu maso gusa ureko bamukwiciye. Nta bindi. Hari abambwiye bati, ngewe nagiye kureba umuntu wanjye nsanga agihumeka, mu kandi kanya bamuzaniye nsanga ururimi rwasohotse, barukweze rwasohotse, ngo bintu bitabaho. Ibyo muri kubabwira byabayeho, ariko bibaho buri munsi buri munsi. Aba ni abapolisi dufite, ni amashitani, ni biki? Iyi mico murabona itagomba guhagarara, uretse ko umutware wabo yashiririye ubwonko, ariko abantu reka turekeraho. Ubu rero noneho hari ikintu giteye ubwoba ngiye kubabwira. Ngiye kubabwira ikintu giteye ubwoba kiri mu Rwanda. Ariko iyi revolution muzaguruka rya ngo tuvudukana aba bantu. Mu minsi ishize bajyaga batubwira ngo twatoye umurambo mu mazi, mwarabyumvise, mwagiye mubona abahetamye bagiye kujugunya b'ibisore bajugunye muri Nyabarongo, bigahingukira i Burundi, bigahingukira hehe. Ngo twatoraguye abantu mu muhanda, ngo twatoraguye abantu muri ruhurura. Hari umuntu numwe mu cyumba? Hari umuntu mu cyumba? Hari umurambo mu kibona? Bari abana bacu bose bagiye batoragurwa, baburiwe irengera, ababyeyi bagatagangara, bakazenguruka igihugu cyose bashakisha, bakababura. Imirambo yabo yagiye ishinguye. Hariho muzi ubu ngubu bari abana bose bagiye bapfa batyo, imirambo yabo mwambwira handiri ko bapfuye, ko bishwe, ko bakuwemwo rezo rugane zikagurishwa, ibindi bijyahe. Ubu noneho hadutse ikintu mwuka byaramwe, nta makuru muzi, nta makuru mufite. Mu Budage Hitler hari ikintu yashyizeho kugira ngo arimbure abayahudi, ashyiraho ibintu byitwa furu crematoire. Furu crematoire ni ifuru nyine y'umuriro, ushyiramo umuntu muzima agahinduka isupu, bikabirarangiye n'isupu ikuma. Mwari muzi ko icyo kintu cyaje mu Rwanda? Ariko mwari muzi ko hari i Kanombe hadutse furu crematoire yo gutwika abantu? Ntibakite incinerateur, ntabwo ari incinerateur. Incinerateur ni iki? Incineration hano muri bihugu by'i Burayi ni uburyo bumwe bwemewe. Iyo umuntu yitabye Imana, umuryango ufite uburenganzira bwo kumushyingura mu gitaka nk'uko bisanzwe, cyangwa se ugasaba ko batwika umurambo bakamuhivu. Ni uburyo bubiri bwemewe, ariko hagomba itegeko ribyemera, cyane cyane ryemera ubwo buryo bwa kabiri bwo kuba bashobora gutwika umurambo, umuryango wabyemeye, wanabyisabiye, noneho bakaguhivu. Ibyo nibyo byita incineration. Mu Rwanda nta tegeko rihari uko mbizi, kereka niba ritowe iri joro, ryemera ko abantu bashobora gushyingurwa batwitswe. Noneho famiye zikaba zifite uburenganzira bwo gusaba ngo uyu muntu atwikwe mu duhivu. Iryo tegeko nta rihari. Iyo ridahari rero ntago bikorwa, iyo bikozwe biba ari icyaha. Nanone ubu ngubu uri kugikora ninde? Ni ya polisi, ni ya leta. Barakugendeye bazana furu crematoire nk'iyo abanazi babana bose bari muri safe house, mwebwe mutazi, bafashe baburi wirengero, babakuramo hariya, bagakuramo za organe nababwiye, bajyana muri furu crematoire gutwika. Ntabo muzongera kubona. Ibi mbabwira ndabizi neza. Abana bagiye baburirwa irengero, iyo bamaze kubakuramo rezo organe, babajyana muri furu crematoire. Nukuvuga ko nta n'umurambo. Kera baburaga aho bashyira imirambo bakayijugunya mu mazi igatumburuka.
bakayijugunya muri za rigore mukayibona. Ubu ngubu noneho kubajyana muri furu crematoire kugira ngo mutazabona na busa kubatwika. Muzambarize guhera mu kwa 9 mu kwezi kwa 9 umwaka ushize nta n'umwaka urashira i Kanombe hari icyuma gitwika abantu basigaye batwikiramo abantu imirambo y'abantu mu yandi magambo. Ntabwo uzi niba badashyiramo n'abazima. None se byandikiza utatubura muri cya gitabo ko babacomeka ibyuma ku bugabo imodoka igakwega ko babajomba ibikwasi ko babajomba niki cyemeza ko badafata abana bakiri bazima bakajya kubashyira muri kiriya gifuru kugira ngo kibatwike. Cyane cyane ko baba babahagaritse babapfutse mu maso batabwiye umuryango ibi byaha iriya leta izabibazwa kugeza ryari koko. Ariko wanyereka igihe bizaba byahindutse. Abangaba birirwa batwika abantu nabo igihe cyabo kigeze baranze no guhinduka. Hari abana babiri bambwiye bafashwe mu kwa 2 bafatiwe mu nkambi ya Kiziba nyuma y'amyegaragambye impunzi z'ikiziba zakoze. Hari abana babiri bafashwe mu kwa 2 barabajyana ngo nibo batumaga ngo abandi ngo bivumbura. Ndababwira amazina yabo ngo batumaga ngo abandi bivumbura. Noneho barabajyana iwabo baracyategereje ngo abana bazagaruka. Nagira ngo mbabwire mu kwa 9 babashyize muri cya gifuru. Banza aribo bagitashye. Nibo bahereyeho kugira ngo bareke kugitwika neza. Bafasha abana b'abatutsi bavuye muri iriya nkambi ya Kiziba. Abayobozi babo babihereye tumiliyoni tungahe barida ngo ntibazongere kugira icyo babaza ngo baracyategereje abana bose muri furu crematoire barabatwitse bahindutse isupu. Niba mu nyumva bo muri Kiziba babasore babiri muzi neza bafashwe bavuga ko aribo bayoboraga ngo imyigaragambyo baratwitswe. Niba mbeshya bazaba bagarurire mu babone. Barabatwitse muri kiriya gifuru. Nibo batashye kiriya gifuru kugira ngo barebe ko ntabwo ari igifuru cyo gutwika abahutu gusa n'abatutsi kirabatwika. Abana babiri bagitangiriyemo bari bavuye mu nkambi ya Kiziba barabatwitse rero mu kwa 9 nibo bahereyeho. Ntabwo ibibazo byacu bikiri hutututsi banyarwandakazi mu nyumva. Twifitiye ikibazo cyo kuyoborwa n'abantu bafite ubwonko bwashiriye cyangwa se butuwemo na shitani na jajya sarungu bageze igihe cyo gutwika imirambo y'abantu. Ariko ntago ari abaswa bazi icyo bakora. Babakuyemo rezo rugane bakajya kuzigurisha. Bari abacuruza urumogi bacuruza n'imibiri y'abantu. Inahangaha muri ubu Burayi bifitiye amafaranga kubona imsiko biragoye, kubona umutima igihe bawushakiye biragoye, kubona izi nyama zose zisimburwa zo mu mubiri w'umuntu biragoye. Barazigura rero mu isoko bahuye n'abantu batagira ubwenge. Mwibuke igihe cy'ubucakara leta nizo zagurishaga abacakara, nizo zagurishaga abaturage babo. None aho tugeze u Rwanda ruragurisha inyama rezo rugane ibice by'umubiri by'abana barwo. Ushidikanya azansobanurira ukuntu polisi ifata umuntu ikamujyana mu bitaro byayo ikamutabagura ikadoda yarangiza ikakubura ngo ikagushuka ngo ujya gushyingura iguhagaze hejuru ngo utareba. Ni iki kiba cyabaye ko autopsy yemewe? Autopsy yemerwa n'amategeko. Umuntu bamukoreye autopsy bakamubaga bakareba icyamwishe bamugusubiza nta n'ikibazo wagize nubwo baba bamudoze. Ariko nibaguhagarara hejuru ngo utareba uko bimeze, utareba abo bashahuye, utareba abo bagize mwokabyara. Igihugu gifashwe n'amashitani. Ninjye uri kubyivugirana umupadiri. Munsobanurire ibyo bikorwa itegeko ribyemerera abantu gukora ibyo ngibyo. Niba ari abantu koko atari zabihehe. Ntabwo nshaka gutukana kandi simpanye ko gutukana, ahubwo nabuze amagambo akomeye bihagije yo gusobanura ibyo abo bantu bakorera abanyarwanda. Nta mirambo muzongera kubona. Imirambo yagiye kumbere mwajyaga muyitoragura aho babice muri za rigo babajyana iyo bamaze kubakuramo za organe bakiri bazima. Uko organe kugira ngo ujye kuyigurisha ntabwo yikura mu murambo. Muribuka hari famille ya Rwigara yigeze kutubwira ukuntu bavuze ngo umusaza yakoze accident bagiye kumureba umudamu we n'umwana basanga agihumeka, mu kandi kanya barongera babajyana muri polisi, mu kandi kanya babona agarutse noneho bimeze ukundi kuntu. Banamushize no mu mufuka byarangiye. Bazasuzume neza barebe icyari cyakozwe. Ntabwo rezo organe bagurisha bazikura mu bapfuye, mu bantu barangije gupfa, bazikura mu bakiri bazima. No kuvuga ko batabagura ari bazima bagakuramo ibyo bakuramo barangiza bakadoda abantu bagapfa batyo. Ni abantu benshi byabaye. Umaze kubona raporo y'abantu batari bake. Ni abantu benshi byabaye. Iyi se ni polisi iki ni igiki? Niyo mpamvu impinduka ari ngombwa, niyo mpamvu revolution ari ngombwa rwose. Ndumva rwose mbabaye cyane ku buryo iki kiganiro nagisozereza ahangaha, kuko ndi kuvuga ibintu bibi kandi bikomeye kandi bibera mu gihugu cyacu, bibera ku banyarwanda. Abanyarwanda barindiriye umuruho pe, barindiriye umuruho. Ariko ni Imana yatwitabarira gusa,
cyakora dukijije Kagame nta rusasu ruvuze ntaki yarapfuye byararangiye ariko bari abahungu baje gucuruza urumogi noneho hejuru yacu bagicuruza na za organe z'abantu bari yabo nanjye kuvuga ngo bagengeye ariko ndavugira abanyarwanda bari abahungu bagomba gufatwa bari abahungu bagomba gufatwa bakijuzwa ibingibi bari gukora ndababeshya se niba badahinduye ngo bafungure amarembo abanyarwanda batuze mu mutima abanyarwanda basubize umutima mu gitereko babeho mu gihugu cyabo batazi ko bari buri gitse bari buri rwirengero bahore mu bwoba bahore bikanga oya igihe cyabo cyarangiye mbivuze ku mugaragaro ni president wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro igihe cyabo cyarangiye muhaguruke ya revolution tuyicanire ifirimbi ivuge ibikorwa bya revolution bitangire aba bantu bararambiranye ndababwiza ukuri kandi umva rero ndi kugana ku mwanzuro umuntu wese uzi ko yabuze umuntu akaburirwa irengero natangira raporo avuga abatariki avuga amazina avuga igihe umuntu we yaburiye abinyoherereza cyangwa byohereze kwa Matata ushinzwe droit de l'homme ba mu Bubiligi abinyoherereza nimero yanjye murayizi kuri WhatsApp nimero yanjye murayizi niba mwarayibagiwe rekanye babwire akamenyetso ko guteranya 33 gatandatu 63 95 50 mbwira rwose nyandikira umuntu wawe amazina ye imyaka ye aho akomoka igihe yaburiwe irengero nuko urwo rutonde turwuzuze hari amazina dufite ariko turashaka urutonde rwuzuye guteranya 33 gatandatu 63 95 50 iyo ni nimero yanjye iri kuri WhatsApp ushobora kunyoherereza rwose iyo liste y'abantu kandi nyine ababuza abantu bubura umutwe mumenye ko abo bantu se bagiye ntago ari ibisimba byabari hari intare se zigeze zitera mu Rwanda zigatwara abantu mu minsi ishize ari igihe inguge zigeze gusohoka muri Nyungwe zijya gusura abantu mu giturage zisa n'iziri kubaririra n'iziri kubasura ko bari mu byago abanyarwanda bari mu byago simba beshya kandi ariko nta ntare zigeze ziva muri Nyungwe ngo ziva mu mashyamba ngo zize kurya abantu abo baburirwa irengero sintare ziba zabatwaye ni kira kintu cyitwa polisi cyakiza byabiza bitanu wa musore yatubwiye ubushize polisi daso ngera gutabara Rwanda Revenue n'iki cya gatanu hari yavuze naguma mu rugo kuburirwa irengero umuntu naburirwa irengero mutere hejuru bababwira aho ari ntabwo bafite uburenganzira bwo kuzimirana umuntu ngo agende bamutware batabwiye abantu be umuryango we abanyarwanda nyine bamaze kubimenyera bakagira ngo ni ibintu biriho byemewe ntabwo byemewe nta butegetsi na bumwe mu gihugu bufite uburenganzira bwo kuzimiza umuntu ngo bumwibe mu mujyane bucecetse butavuga ariko bacu mwabonye ko byabaye umuco mubi umuco w'abatindi umuco w'abagome umuco w'abategetsi bakora nk'amashitani ibyo twarabibonye bakizito bagiye baburirwa irengero bakazazamuka ariko induru ivuze abatavugirizwa induru se ni bangahe n'abandi bihumbi bingahe batagira ubavugira bakazimira baricyo nyine bakazabagwa bagakurwamo ibyo bagomba gukurwamo ubundi bakajyana muri ya furu yabo gutwika icyambere rwose iyo myirondoro nimenyekane y'abantu baburiwe irengero tuzayabashinjire ya leta guhera kuri Kagame niyo yaba ari umurambo kuzagera kuri Mutwarasibo bazabyishyura bazabisobanura guhera kuri Kagame kugera kuri Mutwarasibo uwo muntu akomokamo wabigizemo uruhare ngo uwo muntu afatwe bazabibazwa byanze bikunze nta muntu uzahera gutyo gusa atabonye ubutabera mu Rwanda mureke muzareba ntawe uzahera gutyo atabonye ubutabera ikindi rero abantu barinstara ibitaro byo kubaga abantu turebera ibyo bitaro bya polisi byo kukakira se bibaga abantu gutyo ibyo bitaro byo bite ibi bitaro bikeneye igenzurwa hakorerwa mwiki sinzi ikintu twakora ngo bigenzurwe kubera ko ari bo bafite ubutegetsi abaturage bashaka kugira icyo babikoraho iyo bibananiye kubigenzura mu bihingongi muri yaranja mu kabihingongi none ko ari ikigo cy'ubugizi bwa nabi inkongi y'umuriro sinabonye mu minsi izara amazu yashyaga nanone nibo babaga bayitwikiye ibitaro nk'ibi ngibi n'ibitaro nyabaki ko ari amabagiro aho baba bacazi niko Saifu ajya avuga ngo ni baba bacazi batuye ababojozi babojora abantu ibitaro nk'ibi yo mubizi ko bibaga abantu byica abantu mu bihingongi y'umuriro uwangeza hariya ngore nabo wa mbere gutwara ifumba yo gushiraho urabona ra kira cyuma rero babeshya ngo ni incinerateur kandi ari furu crematoire abanazi mwabonye aho byabageze gushiraho iyo furu nabandi mu bategereze kira rero mudashoboye kugihanga murare ngo mugitwike mukihorere
mu kihorere gitegereza abagikoresha. Hari igihe nabo bazanyuramo nk'ako kundi babandi bubatse guillotine bakaza kuyibanyuzaho bakareba n'ibikata amajosi neza. Aba nabo batwikiramwe abantu mubamenye kuri liste gusa kandi baranazwi. Hari igihe twazajya gukura ngewe sinabanyuzamo ariko ndatekereza ko hari abandi wenda bazishimira kubanyuzamo ngo barebe ko ya furu crematoire nayo izi gutwika. Aba bari ku rutonde rw'abakoresha kiriya cyuma batwika abandi banyarwanda. Umunsi muzabanyuzamo nzirebera hirya ntabyo nzabona. Umunsi muzabanyuzamo ku murongo muri iriya furu crematoire umwanya nabandemo wose ari nakwizubaza nkirebera hirya ngo mbanze ndebe ibyo bintu ko biri kugenda muri kureba n'ibicu cyuma gitwika abantu. Mwe muzatwika abantu guziraherezo mu gihe ubutabera ntibuzabageraho. Furu crematoire mu Rwanda yo gutwika imirambo y'abantu nta tegeko ribyemera. Imirambo no gutwika abazima, gutwika abantu. Banyarwanda mwitegereza abakoresha iyo furu muzabashyire ku rutonde namwe. Umunsi mwabonye ububasha kandi ntibigitinze muzabanyuzemo murebe ko icyo cyuma cyaba gitwika ari igihe mwamwibeshye kidatwika. Hari igihe cyaba kidatwika. Badani muzabashyire ku murongo mujye mubanyuzamo murebe niba bashya nabo bashaka kuba badashya. Birashoboka rwose. Ariko abantu babonye ko bandara amatungo koko. Amatungo yose bayatwikira muri furu crematoire. Badana abo ngabo. Muri mubanyuzamo nzagira gutya gatoya nzipfuka mu maso ho gakeya ndebe niba bashya koko. Mana yanjye. Gutwika abantu mu Rwanda. Icyuma barakizanye ngo n'insinaratere. Itegeko rikemera ni iyihe? Ariko abantu bakina n'umubiri w'umuntu bakagira ngo ni ibintu byo gukina. Banyarwanda icyo cyuma cyo mu kihorere ntimucyakure. Badane bazabanze bagicemo gato turebe niba kitwika gishobora kuba kidatwika twibeshya. Sinasoza ntavuze ko bafungiye ku Iwawa. Niba abana baragiye bakabatagangaza bakabafungira ku kirwa ngo banywe ibiyobyabwenge mu Rwanda, ibiyobyabwenge ntibikiri cya babikuyeho ubwo leta igiye gucuruza urumogi ku mugaragaro, izacuruza na Uganda waragiye nayo ikiyobyabwenge simbizi. Bazacuruza n'ibindi byose, bacuruze rezo organe z'abantu, inyama z'abantu zo mu nda bazicuruze. Bari abana bafungiye iki? Niba bafungure ibiyobyabwenge ntibikiri cya mu Rwanda. Niba bafungure ntagire umwana bongera gutagangaza bamushuka ngo abo nibo bakuramo nabo bakuramo za organe ngo banywe ibiyobyabwenge bakaburirwa irengero ntumenye iyo bagiye. Ubundi bakagushuka ngo bari kwiwaho kandi barapfuye kera. U Rwanda abahungu baruhinduye igihugu cy'abanywa rumogi cy'ibiyobyabwenge. Abanywa rumogi rero nta kindi badakora no gucuruza rezo organe bazakomeza bazicuruza. Icyo navuga mu gusoza nuko banyarwandakazi mu Rwanda hakenewe impindura mitegekere, hakenewe revolution rwose. Hakenewe revolution kandi ibikorwa byo gukora revolution si ibintu bigoye cyane, nuko abanyarwanda babyumva mu mutwe wabo ko dushobora guhaguruka barengana bakareba mu maso abo ngabo abanywa rumogi badutse bagenda babarenganya. Ubundi ibintu byose bikaba ibintu kuhinduka ni iminsi 8 gusa. Abanyarwanda bapfa kwisuganya buke aho mutuye. Revolution izaturuka i Kigali, izaturuka mu isibi wanyu, mu mudugudu w'iwanyu, mu kagari k'iwanyu. Aho ngaho niho mugomba guhanganira n'aba banywa rumogi babazanaho ibintu by'ibikorwa byo kubarenganya, byo kwisenyera amazu, byo kwitemera intoki, byo kubambura udusambu twanyu, byo kubaca amande adasobanutse. Mubafate bose nk'abanywa rumogi. Ubu ngubu mujye mubavutukana nk'abanywa rumogi. Leta ishaka guhinga urumogi ku mugaragaro no kurucuruza mu gihugu cy'u Rwanda, aho urumogi rufatwa nk'icyaha gihanwa n'amategeko ku buryo bukomeye. Leta y'abanywa rumogi nta kindi irangije igihe Kagame yarapfuye koko birongera biragaragaye burundu. Abanywa rumogi be basigaye niba batisubiyeho ntabwo ndi kubatuka ariko nibo babyitangariza. Abantu bakavuga ngo guverinoma ngo yagiyeho ngo ijye impaka rwose wivuga ko tugiye guhinga urumogi ku mugaragaro no kurucuruza. U Rwanda ntiruragera aho ngaho. Niba u Rwanda ari abanywa rumogi rero ruyobowe n'abanywa rumogi, aba bantu mugabanye iminsi yabo yo kwibeshya ko bateyeka igihugu. Ni revolution nta kindi cyabashobora. Revolution ya rubanda. Rubyiruko murashaka kuba abanywa rumogi namwe? Rubyiruko murategereza ko bazajya bababaga bakabakuramo inyama hanyuma bakajyana imirambo yanyu muri kiriya cyuma muri furu crematoire hari i Kanombe? Babyeyi mwabuze abana banyu baburiwe irengero, mwari mugitegereje. Reka abana babakuyemo inyama zo mu nda, byararangiye. Sinzi ikindi mutegereje. Icyo mutegereje nuko mwahaguruka mugashyigikira ibikorwa byo guhindura ubutegetsi. Nta butegetsi dufite.
dore n'abanyekongo baratumenye, n'abanyakongo barahagurutse ko ubu ngubu ya raporo mapping yo mu 2011 ivuga ko u Rwanda rwakoze genocide muri Kongo igomba kurema tribunal, urukiko mpuzamahanga rwo guhana abakoze ibyo byaha, kandi nabo ngabo ba Dani nibo nyine bazajyayo, nabo ngabo cyagari Dani wenyine, ariko Dani wenyine yaranyiyamye ngo jya mugerekaho byose n'ibyo bakuru be bakoze, banza afite ukuri, ariko nawe yarabikoze bitari bikeye. Niba atari byo azasohoka agenda atubwire ibyo yakoze n'ibyo atakoze, abitangariza abanyarwanda babimenye. Umva rero abanyarwandakazi baganije ku nyungu ebyiri gusa. Ibyo guhinga urumogi ni byerekana ko leta ari y'abanywa urumogi. Ntabwo babanje ngo bakureho itegeko ryavugaga ko urumogi ari icyaha, bo barashaka kubyikorera gusa kuko bari hejuru y'amategeko, nicyo bishaka kuvuga. Mu Rwanda hari abantu bari hejuru y'amategeko. Urumogi ruracyari icyaha ku baturage twese dusanzwe, ariko kuri kariya gatsiko ko kagiye kuruhinga kanarucuruze kaniyungukira amafaranga mu izina ry'igihugu, kandi aribo bari kubyikorera bonyine ku giti cyabo, bo bari hejuru y'amategeko. Aho hari ikibazo gikomeye. Ikindi, ibikorwa by'iriya polisi na biriya bitaro byabo byo kubaga abantu bakababojora bakadodanga abantu bacu bakatubuza kubashyingura uko bashaka bihagarare. Nibidahagarara revolution itangirira aho ngaho. Reka mbasezere mbashimira, ariko nongera kubibutsa ko ngeneye inkunga yanyu rwose. Mube aba members mukande kuri kariya kantu, ubanze ube abone, numara kuba abone ukande kuri joining cyangwa se kuba rejoindre, uhitemo muri zira kategori, unshyigikire ibikorwa by'isi n'ijuru, uzaba ugize neza. Dore muri 20 nabangaye gusa bamaze kubikora, ndacyategereje benshi, dore turi 30 kuri uru rubuga, 30 ndategereje ko mwese 30 mwaba aba members b'isi n'ijuru mukayitera inkunga, tugakomeza tugashaka amakuru, tugakomeza tukayatara, tugakomeza tukaganira, tugahugurana, tugakomeza gutekereza ibikorwa byo kwigizayo badushyize ku ruhande. Bari abantu banywa urumogi bakomeje kwitwara nk'abari hejuru y'amategeko bishyiriyeho, barangiza bakabaga abana bacu, bakabakuramo ingingo nazo bakajya kugurisha nk'aho twabaye amatungo yabo. Ibi bintu bigomba guhagarara, ndababwiza ukuri. Ngaho rero murara haryana, ndabashimiye. Mukomeze muririmbane na Kizito, muti rwose urugamba rwo kwibohora ntabwo rurwanwa n'imbunda gusa. Uyu musore yararirimbye araduhanurira, arangije nawe urwo yapfuye muraruzi se, nawe bamunyujije hari icyo batakoze no kumunyuza muri furu crematoire ngo bamutwike, ariko barabaze barabaga baratetagura, barangije barafureba. Umubyeyi we yabonye mu maso gusa, naho harimo ibikomere bananiwe no guhisha n'ibyo mu maso, ku matama no mu gahanga barabinaniwe. Hepfo umubyeyi ntigeze amenya ibyari ibyo. Igisore nka kiriya nyine ntago bari kugishyingura badakuyemo ibyo bagomba gukuramo. Ntago ari abantu batuyoboye, ntago ari abantu. Mubona perezida ashirira ubwongo, umwotsi ugacumbeka, mukagira ngo ntiyagakoze. Miliyoni 8 z'imirambo. Ahubwo sinzi niba n'izo organe batarajyaga kuzishaka no muri Kongo. Ngiye birukaga ku bakongomani babojora, sinzi niba nabo batarababagaga bagakuramo. Mwoka byarana. Uyu muvumo tuzawukiza u Rwanda dute? Turi gusenga iminsi 30, tuzanakomeza hari sinzi gusenga ubuziraherezo. Uyu muvumo uzava mu Rwanda gute? U Rwanda rukeneye kungangahurwa, rukenewe. Ngize amahirwe bigahinduka nkiriho, naza propose abayobozi bazaba bariho icyo gihe ko tumara iminsi 30 dusenga, dutera amazi y'umugisha ahantu hose ku butaka bwose, ntihagire santimetero n'imwe y'u Rwanda isigara itirukanwe mu shitani y'abicanyi, shitani y'abanywa urumogi, shitani y'ubutini, shitani y'ubugome. Iyi shitani Kagame yazanye muri Rwanda, we na Sarongo wiwe, imena amaraso bigeze ahangaha kugeza igihe bajya babaga abantu. Ibyo bintu mwigeze mubyumva kuri leta zabanje ko baga abantu bakamukubaga bagakuramo inyama barangiza bakakuza no kujya kumushyingura? Mwigeze mubyumva ibi bintu ko abantu bazi gusebanya? Ubutegetsi buragwira n'ukuri kw'Imana, Mana yanjye. Mbega inkotanyi. Yemwe banyarwandakazi, murara haryana, mbifurije amahoro y'Imana, ariko igihe kirageze. Igihe ni iki ngo duhaguruke, dufungure amaso. Najya mbabwira ngo ducane, abataracana mucane ku maso. Abantu bakomeze kutuyobora gutya ngo bayobora amatungo, babaga abana bacu twemere, babaga abantu bacu turekeraho. Revolution naho iri buturuke. Uwo bongera guha umuntu we bamubaze bakamubuza kumushyingura, akubita ifirimbi, duhaguruke twese. Iyo turi mu Rwanda no mu mahanga, sejo mu gitondo ntibazaba babikoze, ntibajya bumva, bapfuye amatwi, ibikenya ntibyumva ihone. Revolution oye, Revolution Kizito Mihigo oye, ngiyi yaje. Turashaka kuroba ku Rwanda rukunda ubuzima, u Rwanda rukundana, atari u Rwanda rwo kubaga abantu no kubabojora nk'amatungo. Muramuke murara haryana, ndabakunda cyane, mukomere, turi kumwe.